Umwe mu rubyiruko rwarangije amashuri yisumbuye nyuma rukajya kwiga imyuga n'ubumenyingiro muri IMVTC Remera ruvuga ko kwiga imyuga bizabafasha guhangana n'ikibazo cy'ubushomeri buri mu rubyiruko. Uyu ni Rwakibibi Inosa, Nyabutsitsi Fredi na Nzayisenga Sofia. Cyatumye nza kwiga imyuga n'ubumenyingiro uko nabishakaga no ku bwana bwanjye, uretse ko atari byo nize muri segonderi, ariko nazorera segonderi ntekereza ko nshobora kuza nkahita nshyiramo n'imyuga y'ubumenyingiro bijyanye n'ibyo nakundaga kuva kera, ubukanishi bw'imodoka. Numvaga mfitemo nk'impano, niyo mpamvu yatumye nsoza amashuri yisumbuye nkahita nza kongeraho n'ubundi bumenyi ku bijyanye n'ubukanishi bw'imodoka. Njyewe ubusanzwe n'ubundi nari nsoje mu wa gatandatu senior 6. Nyuma yo gusoza nagiye mu rugo nyine nicaraho igihe gito, kubera n'ubundi kugira ngo ubone akazi n'ubundi bisaba kuba wari ufite warize kaminuza, kandi burusi byabaye ngombwa ko ntayibona ngo nkomeze kujya kwiga iyo kaminuza, aribwo nza gukomereza aha ngaha kwiga mekanike, kubera ko ho biba byoroshye kuba wahita utangira kuba wakora kugira ngo ubone amafaranga cyangwa se utegure ejo hazaza hawe. Bitewe n'igihe umuntu akabona kwiga nk'isomo nyine atarajya kwiga muri kaminuza ngo arangize neza, akabona ntacyo byamufasha. Ariko muri mekanike yo ushobora kurangiza ukaba wajya hanze nyine, ntiwabura ikintu ukora. Urubyiruko rukomeza rushishikariza urubyiruko rugenzi rwarwo guhindura imyumvire bakagana imyuga n'ubumenyingiro. Biterwa n'imyumvire y'umuntu ku giti cye, kumva ko umuntu ujya kwiga imyuga n'ubumenyingiro aba ari umuswa cyangwa se aba yacikije amashuri. Iyo ni imyumvire ikiri hasi cyane y'abantu bamwe na bamwe, ariko bigomba guhinduka kuko imyuga n'ubumenyingiro igira akamaro kenshi cyane mu mibereho ya muntu. Kuba babisuzuguraho byabagiraho n'ingaruka, kubera ko iyo urebye muri iki gihe ubona abantu benshi nk'abantu bize ubukorikori cyangwa se mekanike, usanga benshi binjiza amafaranga menshi cyane ugereranyije n'abandi nyine baba batarabyize. Kuko hari bamwe nyine bagifite imyumvire iri hasi cyane, batekereza yuko hari imirimo ihariwe abakobwa n'ihariwe abahungu, ariko muri iki gihe tugezemo mbona ibintu byose ari uburinganire, nta kintu umuntu atabasha gukora. Nshimiye Jacques, umuyobozi w'ishuri ry'imyuga n'ubumenyingiro IMVTC Remera, avuga ko hari byinshi byagezweho mu myuga n'ubumenyingiro butangirwa muri iki kigo, harimo guhindura ubuzima bw'abahize. Ibihumbi bibiri barangije muri iri shuri, bivuze rero ko hari ibyagezweho byinshi. Hari umusaruro wagezweho ku banyeshuri bize aha ngaha basaga ibihumbi bibiri, bari hirya no hino ku isoko ry'umurimo. Abwa benshi ndavuga ko bari ku isoko ry'umurimo, kuko tujya tugira igihe tukabasura kugira ngo turebe ubumenyi baherewe hano ku ishuri, icyo bamariye cyangwa se icyo bagezeho, ndetse bikanadufasha mu kugena mu gukora igenamigambi ryiza ry'ahazaza. Rero hari ibyo tumaze kugeraho twishimira mu guhindura ubuzima bw'urubyiruko rwanyuze muri iri shuri. Icyerekezo dufite ni uguhindura ubuzima bwa benshi, cyane cyane urubyiruko, bagahinduka abakozi cyangwa se abanyamwuga, kuko ku isoko hano hanze ry'umurimo hakenewe abanyamwuga babishoboye, bafite ubumenyi competencies na qualifications. Ibyo rero niyo vision yacu, ni ugukomeza guhindura ubuzima bwa benshi cyane cyane urubyiruko. Kugeza ubu IMVTC Remera imaze gushyira hanze abakozi 2000 bari mu bice bitandukanye by'igihugu. Mpundiye Eric Bertrand, Goodridge TV i Kigali.